twongeye kubasuhuza. Twizeye ko mumeze neza kandi ko mukomeje kwishimira inkuru umunsi wongeye gutungurwa. Dukomeje kubagezaho kuri The Anonymous 250. Ni inkuru yanditswe na Edith Rwibutso. Tugeze kuri episode ya 19 y'iyi nkuru yacu. Gusa niba wacikanwe no kureba ibice bibanziriza iki, nabyo wabisanga kuri iyi channel yacu. Ubwo duherukana mu gice cya 18 cy'iyi nkuru yacu, twari tuvuye gushaka imyenda myiza yo kwambara muri fete yo gusoza amashuri, aho njye na James twagombaga kugaragira Susu na Jariya. Ubwo twavuga mu mujyi mu ruhango n'amaguru twitembera tunaganira, twari tugeze kuri Resto Bar. Ubwo twari dufashe round ya kabiri bakimara gupfundura, tubona Sabine wari wicaye ahirengeye areba inyuma yacu, ahise yubika umutwe asa n'uwihisha munsi y'ameza, avuga atabaza ngo turapfuye, ko wabonye ari we. Ese ninde mama Sabine yari abonye akikanga? Yaba ari Master se cyangwa aramutse ari we se? Aho birabagendekera biti? Reka dukomeze n'inkuru yacu, ingeni tunatuwaje neza. Jariya, oya Sabine, widuhabura ariko ninde wakubwiye ko turwara imitima? Sabine, niwe sha mana wi. James, indisi. Sabine, Master, Susu, none siko mwisha nyine kandi yatubonye. Sabine, umva Susu nawe ra, ubu se dukora iki koko mana yanjye? Susu, nyine naza twirukane nakundi byagenda. Njyewe, none se ubundi ubwo niwe mubonye cyangwa Sabine abonye usa nawe? Sabine, sha mureke ibyo niwe namubonye, ahubwo muze dukwipe duceho, sinshaka kurata examen national. James, ngwiki? Erega Sabine arakomeje. Jariya, Shari, ko nawe ntacyo bikubwiye koko? James, none se nyine niba yatubonye wenda ubwo yanadufotoye, tubyihorere wana. Naba twirukana turamusaba imbabazi nabyanga nta kundi turataha. Hari uburana n'umuyobora se? Jariya, oya Shari, mbabara wivuga gutyo sha, ahubwo mureke turebe uko tuvaha. Jariya akivuga gutyo tayari Master ngo ba. Ubwo twahise turebana tubura icyo tuvuga. Master yitegereza amacupa yari aparitse aho ku meza, arongera aratwitegereza. Master, ese ni hano mwadukweperaga imyaka yose mwize mu kigo cyanjye? Jariya, uyu nyakubahwa Master mutubabare n'ubwa mbere tuhageze, kandi nabwo ntitwaye twabigambiriye bishe gutyo gusa. Sabine, Master, rwose twihanganire, imyaka 3 tumaze hariya mu kigo ntitwigeze tuza hano n'umunsi n'umwe, ubu nabwo bibaye nk'impanuka ariko ni njye wabiteye. Rwose uhane njye babandi ubihore ni njye wabazanye. Master, ese ni wowe wabazanye? Sinari nzi ko bujya bwose uri umwana w'umusirimu bigezaho, ahubwo se ubwo babongeye kandi ka round. Ubwo Master yavuze gutyo dusa n'abakubiswe n'inkuba, dutangira kurebana nanone ntawe uvuga. Master, nari nibagiye ko ntawe ubazi hano, reka mbwire umuhungu wanjye abazanire. Master yaciyeho Sabine n'ubwoba bwinshi. Sabine, eti mureke tugende, buriya ari kutujijisha, agiye kuduhururiza ababyeyi baduteze. Njyewe, reka wana wigira ubwoba, ubu si iminsi ingana n'intoki zawe usigeje mu kigo cye niyo yatuma ajya kuduhururiza ababyeyi? Sabine, ariko Susu, wowe ko ntacyo bikubwiye kuko? Susu, ahubwo amaramo bakongera umubyeyi araguze. Ubwo kuko Susu akivuga gutyo umuseriveri yahise aza, ariko nta kintu afite aba aravuze. Seriveri, boss arambwiye ngo muze imbere kaho mwicara. James, ngo boss wawe? Boss wawe se ninde? Aratuzi se? Seriveri, uri uvuye hano ni boss wacu. Jariya, umva bro, tubwiza ukuri cyangwa ntituza kukwishyura. Seriveri, nibyo rwose simbabeshya, ahubwo se ntabwo ababwiye ko abishyurira? Yabirangije kareda. Sabine, ngo ngwiki? Seriveri, yabishyuriye rwose, ahubwo muze tugende. Seriveri yahise ajya imbere, twe dusigara gato. Jariya, Susu, dukora icyo wanga, kuriya mugabo ntamwizera. Susu, umva sha, tugene ba Edi nyine bajye kwiyicara icyaka. Sabine, sha mwaretse tukigendera ko ashaka kudutanga. Susu, ariko uri umutesi shawo, ubwo se umuntu wagutanga akanakwishyura ibyo wafashe wamubonye hehe? Ahubwo niba mushaka ko tumuca amase mu bivuge neza tubisoze. Njyewe, nanjye ndumva nta mpamvu yo kwanga kujyayo, erega n'ubundi ntacyo tukiramira,
niba ari ubigira birebire bikurure nta kundi cyariya. Aha shanye nubwo reka tugenda ariko mfite ubwoba. James umva njyewe ahubwo mureke njye imbere. Twakurikiye wa muserive dukatisha ahantu mo imbere tugira mu kumba karimo intebe nziza hasiga nk'aho ari VIP ukuntu dusanga Master yicaye aho yiteretse icupa rya Bond 7. Master mwigira ubwoba ni karibu, aha naho ni mu bwatsi bwanjye. James Stellar ariko Master byo ntiwibeshye dufite ubwoba, niba mugiye kuturaburiza ku munota wa nyuma twihanganira uyu munsi gusa. Master oya rwose mwicare nta kibazo sha, hajya witwa James. James yego Master. Master okay nta kibazo mwicare sha nta kibazo. Ubwo twicaye muri za ntebe turatuza dutegereza icyo Master avuga. Hashize akanya waravuze. Master mbabonye hariya mu by'ukuri numva ndatunga rwose, sinari nzi ko na hano mujya muhagera. Aha rero naho ni iwanjye, ni ukuvuga ngo nino papu ni iyanjye. Ngize amahirwe rero ko mpasanze abana banjye, nubwo nateganyaga kuzabazana hano mwese twasoje examen national, ariko mwe mubarushije amahirwe. Mwigira ubwoba rero, erega ubu mwakuze mugiye kujya hanze, aho bamwe bazajya mu kazi abandi bagashaka abagabo n'abagore. C'est comme ça la vie. James Master urakoze, ntitwari tuzi ko uri umuntu mwiza burya rwose. Ibyo byose byabaga Susu yabaga inzara bya hatari, nahuraga nshiguka buri kanya. Master erega buri iyo duhuriye hanze y'ikigo ntimukajye muntinya, nanjye ndi umuntu usanzwe wisanzura ukunda gusabana n'abandi. Njyewe Master nibyo rwose turabyiboneye kandi birababereye. Master yego sha Rwibutso hajya siko witwa? Njyewe yego Master. Master okay urumva ko mugerageza kubibuka mwese? Cyariya Master murakoze kutwakira no kutuganiriza, reka tugende tujye kwitegura fete dufite ejo. Master ariko nari nabashirishije akagafi, sinzi niba baba bazaniye akantu muba mufata mu gihe bakigatunganya neza. Ubwo yaba yakibivuga uzana round yahageze azanira buri wese icyo yafata gusibye Sabine wahinduye akanwa ka Fanta. Aho hantu amagambo yari make namwe murabyumva. Guhashize undi mwanya muto ifi biraje tukaraba intoki turayijya, dushoje buri wese amurama ko yari asigajemo dusezera Master turasohoka ducaho. Tugeze hanze nibwo Sabine na Jari yabiruhukije. Soso atangira kubaserereza. Soso ariko ye nuko babona mugenda gusa, inkumi z'amabere abiri zitinya umuntu. Cyariya ariko sha wowe ntabyo uzi ko wagira ngo hari icyo wishingikirije. Sabine ntubibona se? Wenda hari yishingikirije Eddie, ahubwo nawe iyo wishingikiriza James njye nkiruka. Twasekera rimwe dukomeza kwigendera n'amaguru dutera udustori twinshi, dushiduka tugeze centre. James yampereje bag yari afite mubira Sabine na Jari bari bagiye mu kigo, ndanabashimira. Buna James barajyana, ubundi nyina Soso twigiraho nitaga home. Tugeze yo ndakingura turinjira, Soso ahita kinga ndakomeza njyana bag muri shambure. Kimanika bag numva Soso wow. Ubwo nahise mpindukira mbona Soso ahagaze ku muryango wa chambre, ahita akuramo inkweto aratambuka ahita ajyama ku buriri. Soso Eddie mbega murara ahantu heza nk'ahantu ukaba utarambwira ngo nze niryamire kweri? Njyewe umva yewe bebe, hari aho mba naguheje koko usibye kumbeshyera, ahubwo nakomeje kugira ngo ntiwari wakura. Soso maze narakuze. Njyewe sure? Soso yes. Njyewe okay nta cyiza nkabyo. Nakomeje kumanika imyenda ngiye kumva numva agasego mu mugongo pa, mba ndahindukiye njye na Soso dutangira gukina ngaho hirya hino ibintu tubijugunya hejuru. Ngeze aho ndamufata ntangira kumukubita bukiri gitwa kuko nari nzi ko awutinya. Soso nawe atangira kunsaba imbabazi nanjye nanga. Ubwo ku kanya sinzi icyamuhinduye, mbona atangiye kunyiyaka, numva biranshanze ntangira gutekereza ibyo ndimo. Mu gihe nkiri muri ibyo barambwiye Soso Eddie babarira n'ibyo byose byavuyeho, sinigeze ntekereza ko ndi kumwe n'uw'abandi. Njyewe kubera icyo uri kwishinja icyaha bigeze aho bebe. Soso
Eddie kuba naragukunze bituma nirengagiza ko wamaze guhitamo. Eddie iyo ndi kumwe nawe nirengagiza byose nkumva ndahandi hantu hatuje mba ntifuza kuva, ariko ibyo ntibitera kabiri ntibutse Kabebe. sha byose sinzi aho bihita bijya. Kabebe ndamwubaha kandi nishyira mu mwanya we. Ubwo namaze kumva amagambo ya Soso ndatuza gato kuko nanjye ndiruhutsa, ntekereza ukuntu koko Soso akunda kunyabagiza Kabebe. Subiza amaso inyuma nanone ntekereza turamutse dutandukanye ntacyo dupfuye, ahubwo ari ukwanga ko bikomeza kwiyongera nkazibagirwa Kabebe. Bitaba ari byo mba ndamubwiye, njyewe Bebe wikwirenganya, nanjye iyo ndi kumwe nawe kubera uko ngufata sinzi aho urwaho ruva tugashiduka twisanze ahandi hantu. Gusa kuri njye ni ikimenyetso cyerekana ko ntacyo utakora ngo nishime, kandi nanjye ntacyo ntakora ngo mbone ufite umunezero wifuza. Ubwo namaze kuvuga gutyo Soso amarira yamutanze ku matama aba arambwiye, Soso Eddie basa ku gatima ntuzatumeka kuvamo, uzampore hafi nanjye nzubahisha Kabebe wawe. Eddie urakoze cyane, ngaho mperekeza ntashye, ejo ndakeka nzirirwana nawe mu bihe byacu byo gusezera ubuzima bw'ishuri. Njyewe Bebe urakoze kuri byose, uri umwihariko kuri ngiye kuko uzi byinshi byanjye, nanjye nzakubahisha uko mbishoboye, sibyo? Soso yikirije azunguza umutwe, turahaguruka afata bag ashyiramo ya myenda yanjye mba ndamubajije, njyewe wisubiyeho se ntabwo nzagenda nawe? Soso oya sha Eddie ngiye kuyitunganya hamwe n'iyanjye ndayikuzanira mu gitondo. Njyewe wow Soso urihariye pe. Soso oya sha bindimo ntukumirwe. Njyewe yambi. Soso yambi sha. Twahise twambara inkweto turasohoka, tugeze hanze dusanga James yicaye ku kabaraza hanze. Soso aramusuhuza nanjye ndamusuhuza. James, Soso ko wihuse se? Soso subizi se ndagaruka. James karibu sha. Twasetsemo tumusigaho mperekeza undi mwana, sinatinze nahise ngarukira hafi. Ngeze geto nsanga James ari guhanagura inkweto, tayari twinjira muri mood ya fete. James bro nizere ko Soso wamwinjije kuri page ya fete neza uri kucora. Njyewe umva bro ndabizi wowe nta kindi wazubaza. James sibyo se bro, ereka uriya mwana aragukunda. Njyewe bro uriya mwana nanjye ndamwemera pe, ariko buri gihe iyo ntekereje ko ankunda nibuka Kabebe. James Kabebe kweri, none se koko wowe na Soso nta n'umwe wigeze ari gucura nkakuza umutima gasesekare ku munwa? Njyewe wowe nta makuru ufite, nako naraye nsanze abyeyi yaraye ibaye byeri wabaye isake, ariko nyine ejo buriya Soso yampishuriye byose nanjye muhishurira byose. James bro byagenze gute se? Njyewe bro ubundi nyine ubwo James namubwiye buri kimwe nk'umwizerwa wanjye kuva kera, maze ndangije yiyumvira gato ubundi ahita ambwira, James bro ushobora kuba ufite umwihariko wo gukora ibyo abandi batakora, uha agaciro ibyo abenshi twima agaciro. Bro ijambo wishimiye kumva ntirijya rita agaciro muri wowe, niyo mpamvu wihariye muri byose. Imana izagufasha uzongera ubone Kabebe wawe, maze ubone intambara wamurwaniye wihanganira kubaho wenyine ngo umutegereze. Bro urakuze mu bwenge ndetse uzi n'icyo bita urukundo benshi bafata nk'umukino. Njyewe bro merci beaucoup, sinari nzi ko byakira gutyo, gusa nanjye kude chapeau, urakuze guha agaciro ibindimo, kandi nawe uri umuhanga mu kubana. Ibyo byose twabivugaga duhanagura inkweto tuzishyiraho hafi. Mu gitondo twabanje gushaka udufaranga mu cyayi n'amata, bigeze nka 3 gutyo mbona Soso araje. Yari yambaye agakabutura gato k'umukara n'agasengeri k'umweru, amaso yanjye yanga kumurekura, mbega nari narangaye byagaragariraga buri wese. Ubwo arakomeza araza amakano ku itama, ubundi akomeza mu cyumba ajyana ya myenda yari avuye kunegurira. Soso Eddie nizire ko mugiye kwitegura, mu kanya ndaza tugende, kandi James nawe turaguha lift tujyanirane, dore Jariya ntabwo ari bubone uko aza kugutwara.
twasetsemo sosayete dusiga harigendera. James: wow, Susu kabisa arankosora. Njyewe biriya byose nibyo bituma aba mwiza kurushaho, naho ubundi abeza Imana yarabiyiremeye, imitima niyo itandukanye. Ahubwo bro, ko nta mpano twateguye ntidusiga izina kweri. James: bro, nyine ibyo nabitekerejeho, niyo mpamvu natse nimero za mama Sabine. Njyewe: wazatse se ngo bigende bite bro? James: nyine natekereje ko twaba hariya amakanzu batoranyijemo gift, hanyuma tukareba n'utundi tuntu twabaha tuyaherekeje. Njyewe: bro, kude shapo, ahubwo muhamagare wumve ko wenda byemera. James yahise ahamagara nimero ya mama Sabine, baravugana birambuye. James amubwira byose. Hashize akanya mbona nciye agasiri, mpita amenya ko yemeye. Ubwo akuyeho fone ambwira ko nta kibazo, yemeye ko tuyishyura, icyari gisigaye ni ugushaka indi mpano. James yahisemo Shanete n'isaha, njyewe mpitamo ko namukoreshereza ifoto. Ubwo duhitamo ducaho vuba vuba tujya gushaka ayo magifti, duhita tugaruka turitegura, udukoti turafunga. Susu ntiyatinze, yahise aza nawe yambaye ka gakanzu gatukura kari kamaze kuba kari ko atabizi. Duhita twerekeza ku ishuri. Twageze tukinjira ku kanya Jari na Sabine baba barahageze, nabo bambaye baberewe birenze. Twahise tumanuka tujya kuba dufata amafoto. Mu gihe tugitegereje ko fete itangira, wabonaga biryoshye ku buryo budasanzwe. Igihe cyo kwinjira muri sale kigeze, Susu yasobetse ukuboko mu kwanjye, turinjira ntacyo twikanga. Na James na Jari nabo byari uko, gusa Sabine we twari twamuhaye lift, wa mugani wa Susu we yari adutwaje impano. Tugezemo turicara, ba MC batangira kuvuga ibyo bavuga, bazana n'akantu turagafata, ari nako twiganirira amagambo yiganjemo ibyishimo. Amasaha akomeza kwicuma, bigira mu gihe cyo gutanga impano. Twe twagiyeyo nyuma tubahereza impano, nabo baduha izo bari baduteguriye. Ibintu bikomeza kuryoha. Igihe cyo kubyina kiba kirageze. Jari na James babateyemo hagati batangira kubyina, mu gihe njye na Susu twakomeje kwiyicarira na sitori zitandukanye. Hashize akanya ibintu bibe bindi, biba ngombwa ko tujyamo natwe, ariko njye nagiyemo nikandagira kuko kubyina nari mbizi ko ndi umusimbura. Mbabwiye Susu: yewe bebe, kabisa ngiye mu kubyina ndi umusimbura, wihangane. Susu: nta kibazo Shahidi, ndakubyinira rwose. Ubwo Susu wari uzi kubyinisha umubiri yibanda ku bice by'inyuma Imana yamwihereye, yabikoze neza birenze. Nanjye nkomeza kwihagararaho ngapfa kuvangavanga, ariko wari kumbona yari guseka agapfa kabisa. Twakomeje kubyina, DJ abahinduye injyana ashyiramo izoroheje, ndiruhutsa nanjye nisangamo. Ubwo mba nihobereye Susu, tubyina buhoro buhoro. Ibihe byiza nk'ibyo bitibagirana babihaye umwanya, bigira nka saa yine. Njye na Susu twari twatangiye kunanirwa, tuba twisohokeye ngo tujye kuba dufata fraîcheur. Dutambika hirya gato, dukata inyuma ya classe. Ubundi Susu yoroshya agakaruvati nari nambaye, afungura ipesu nka 3 by'agashati. Numva ndaruhutse. Jewe bebe, hari igihe kigera nkabura icyo mvuga. Susu: Edi, ntibikakurenge n'ukuri bindimo, ahubwo ndagushimira ko wemeye kuza kumba hafi gatuma abandi bana batanyuzamo ijisho, kandi nzahora nzirikana ko ibihe nk'ibi byiza nari ndi kumwe nawe. Jewe bebe, humura nanjye ndahari ngo nguhe ibyishimo nk'umuntu namenye kandi nkamwishimira. Tugira aho Sabine barahadusanze. Sabine: mwihangane niba mbakanguye, gusa fete yarangiye twese. Susu: noneho lift twaguhaye urayanze. Sabine: ngaho se mpa lift no kuri Edi. Susu: umva yewe, barakubeshye. Sabine: nari mbyiteze kuri bumbwire gutyo. Humura nemeye kwihangana, ahubwo mugore, akira impano y'umugabo wawe niriwe ngufashije. Bayi kandi naho ubutaha. Twasigaye duseka, Sabine acaho, natwe tuzamuka buhoro dusohoka ikigo twerekeza aho Susu yitagiwe. Tugeze yarafungura, tuganira akanya katari gato. Umwana w'imico mwiza aransezera, ubundi ncaho nerekeza geto. Nkizamuka gato nkubitana na James, ari bwaje yishimye cyane, aririmba indirimbo zose zibaho, wagiraga ngo ari yamize CD card. Namubaze kanyihorera, agakomeza kuririmba biranshanga, mpaka yikubise ku buriri asinzira yambaye n'inkweto.
nahise ndyama. Nakangutse mu gitondo abanyeshuri batazakora examen nationale batangiye gutaha n'abandi bo ku bindi bigo bizakorera ku kigo cyacu batangiye kuza. Njye na James, Sosopati na Jules uwo munsi natwe twagombaga kujya kuba mu kigo kuko ngo nta wari wemerewe gukora examen nationale ataha hanze. Twarisuganye njye na James tureba ibyangombwa bihagije. Nimugoroba njyewe Soso na James twerekeza mu kigo. Ibyo bihe namwe murabyumva, twabaga turi busy cyane twiga. Amaherezo y'inzira examen ya mbere tuba turayikoze, iya kabiri, iya gatatu, bidatinze examen nationale tuba turayipfundikiye. Abavuna bike barazivuna n'abacamakaye nabo ntibabura. Hari nka saa 5 njye na James ndetse na Soso twari twagiye muri examen ya nyuma dusize tuzinze buri kimwe. Dusohoka mu kigo dusubira ghetto. Ubwo icyari gisigaye mu nzira igihumbi Imana yagombaga kumpa imwe iyo nagombaga kunyuramo ngakomeza ubuzima. Imana ishimwe idashoje amashuri yisumbuye nyuma y'amateka akomeye yanyuzemo. Ubuse noneho igikurikiyeho ni iki? Arabahate? Arakomeza hariya se acuruze kantine? Aha, ntuzacikwe n'igice cya 20 cy'iyo nkuru yacu umunsi wanjye wo gutungurwa. Niba waracikanwe n'ibice bibanzirize cye nabyo bisanga kuri channel yacu The Anonymous 250. Mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu kuko ni ingenzi kuri twe. Mutubwire uko mukomeje kwakira izi nkuru. Dukomeje kwishimira uko mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe. Gusa kugira ngo izi nkuru zikomeze kubageraho mu wa mbere, ntiwibagirwe gusiga ukoze subscribe. Jye na Donato waje neza. Ibihe byiza.